nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Bifurije amahoro y'Imana. Nongeye kuza kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ubushize abantu twaganiriye ku kwironkera igitambo. Uyu munsi ijambo tugiye kuganiraho ni ijambo rivuga ngo Imana iyo yagutije imbaraga ukora iby'ubutwari abandi batakora. Ko kantu se kuganota ahantu. Imana iyo yagutije imbaraga, yaguhaye gukomera, ukora ibyo abantu batakora. Iryo jambo tugiye kuganiraho, turaza kuganira ku nkuru ya Dawidi tusanga mu gitabo cya Samweli. Ndagira ngo tuganire gatoya ku mbaraga y'Imana. Imana yigutije imbaraga, Imana yigutije gukomera, Imana yigutije gukora, Imana iyo ikwambitse umwambaro mushya. Ndagira ngo wowe unteze amatwi, wowe uri murandeba, tuze kujyana. Ijambo rirambwira ngo Dawidi yari umuhungu wo kwa Yesaya. Yari afite bakuru be, yari afite abanyaburanga, yari afite abantu benshi cyane bakuru be bagiye bamusumba. Ariko Imana iyo yaje gutoranya, ntireba uburanga, ntireba igihagararo, ntireba aho uvuka, ntireba aho uturuka, ntireba amashuri wize, ibintu nk'ibyo. Noneho igihe kimwe ngo Abisiraheli baza guhura n'intambara idasanzwe, baza guhura n'urugendo rudasanzwe ku buzima bwabo. Baragenda bajya kurwana, bahura n'Abafilisitiya. Bagezeyo ngo Abafilisitiya bari bafite ingabo nyinshi, ariko muri izo ngabo bakagira umuntu umwe. Bakagira Goliyati wari umugabo w'igihangange, bakagira Goliyati wari umuntu ukanganye cyane. Ngo noneho igihe kimwe ngo Dawidi ngo aramubwira ngo nasekure ingano azigemurire bakuru be. Arasekura, arangije arabashyira, ageze ku rugamba asanga byadogereye. Abashyitseho baramubwira nti urajya hehe? Wakana urajya hehe? Ko natwe byaducanze, wowe uje gupfira ahangaha? Hari igihe wowe unkurikiye n'abandi bari hirya no hino, hari igihe ujya ugera ahantu bikomeye cyane ukasanga urugamba ni Yesu wenyine wo kururwana. Hari igihe ugera ahantu ugasanga umuntu aratangiye, wowe ntiwabishobora, wese warurwana uhereye he? Wowe wakora iki? Ibintu byinshi batangira kukubwira. Noneho ngo Dawidi ngarangije ngo yitegereza umugabo Goliyati wazengereje abantu. Arangije aramwitegereza cyane, aravuga nti kandi uyu ngiye namushobora. Umva umuntu urimo imbaraga y'Imana. Iyo urimo imbaraga y'Imana ureba ikintu cyane n'iyabandi ukabona ko icyo kintu gishoboka. Iyo urimo imbaraga y'Imana ureba ikintu ukabona icyo kintu reka ni ubusa kuri njyewe. Ngo noneho arangije bamwumvishe, bakuru be batangira kumubwira, wakana uri mu biki? Wowe urareba twananiwe, twebwe turakuze, turi abantu bakuru, turi abagabo, turi ingabo zingana gutya, we wenyine uratsinda uriya Mufilisitiya. Arangije ngo Dawidi arababwira nti ngenda mutsinda. Yigirira icyizere. Igirira icyizere, Imana ize yongera icyizere muri wowe. Igirira icyizere cyo kunesha ikibi, Imana ize yongera imbaraga muri wowe. Ngo noneho ngo Dawidi
arangije bamujyana kwa Sawuli. Sawuli arabanza aramwitegereza, aka gasoresore. Arangije aravuga ati akira sha, genda wipfire. Amuha uburenganzira. Arangije ngafata imyambaro ye arayimwambika. Umwana yambaye yumva ntibijamo. Hari imyambaro burya wambara ugasa ukumva ntago ari iyawe. Hari imyambaro wambara wakumva uri no mu muhanda ukumva iragusebeje. Hari imyambaro wambara ukumva siyo style yawe. Hari imyambaro wambara ukumva wapi nta kigenda. Umwana yambaye imyenda y'ibwami y'umwami arabanyoya, ntago icyo ari igihe cyanjye. Hari igihe wambara ikintu mu gihe kitari icyacu. Ambara ikintu mu gihe cyacyo, kora ikintu mu gihe cyacyo. Ngo Dawidi ngarangije ngarabyanga, arangije aragenda uko yakabaye, aramanutse. Ndagira ngo uze kuntegera amatwi aho hantu. Wamanutse ibibaya byinshi, wamanutse imisozi myinshi, uhagarika umutima. Ariko ndagira ngo nkubwire rino jambo. Dawidi ngamaze kugera imbere ya Goliyati, amaze kumugera imbere, ngo Goliyati akajya akareba mu bwonko akabana akakana, noneho muransuzuguye mugezaho mundwanisha n'utu twana. Bimubana ihurizo. Hari ahantu uzagera, nuhagera abantu batangire kubona ntacyo uri cyo. Hari ahantu uzagera abantu batangire kubona nta mumaro ufite. Hari ahantu uzagera abantu batangire kubona utangira uyu wo kwa runaka, uwo kwa runaka yakora iki, uwo kwa runaka yatugeza kuki, uwo kwa runaka ko nawe byamucanse. Bagatangira kukwita ibintu byinshi cyane ngo byaragucanse. Ngo noneho Dawidi ngarangije arabitegereza, areba abagabo baraho, areba ukuryo bikarakasa. Ngo Dawidi aravuga ngo ndaje nkwice wakagabo wakana, nkubagira ibisiga bikurye. Dawidi kuko yari arimo ijambo, kuko yari arimo umwuka, kuko yari arimo gukomera, kuko yari arimo imbaraga y'Imana, kuko yari arimo igitangaza cy'Imana, arangije abwira Goliyati, nubwo ngo Goliyati we wanteranye uducumu, unterane ingabo, unterane ibiki. Ayiwe, arangije Dawidi amubwira amagambo akomeye, aravuga ariko njyewe ntabwo ndi buguterana utwo ducumu. Hari intambara urwana ukayirwana mu izina ryawe. Hari ibintu biza mu buzima bwawe bikakunanira kubera ko wirwaniriye. Amen. Ariko ngo Dawidi ngarangije aramubwira ngo oya, ntabwo byumvikana. Wowe nubwo wanteranye ibyo byose, nje ntabwo nguteye ku bwa Dawidi wo kwa Yesaya, nta nubwo nguteye ku bw'abakuru banjye, nta nubwo nguteye kubw'uko wadusuzuguye, ahubwo nguteye kubw'izina ry'Uwiteka Imana wasuzuguye, Imana ya Isiraheli. Mwige gusenga, mwige kurwana intambara, mwige kurwanya ibibarwanya, mwige guhagarara mu kigeragezo, mwige guhagarara aho bikomeye, mwige apana kuhagarara ku bushake bwawe. Bwira iki guhagariye imbere, bwira iki guhangayikishije, ukibwire ngo nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli iri muri nje wasuzuguye. Amen. No, wijya mu bintu byinshi. Dawidi amaze kuvuga ayo magambo akomeye, Goliyati ako uyu mugabo yishingikirize kuki, uyu mwana, uyu mupeti aramureba aramusuzugura. Ariko umwana kuko azi ijambo yavuganye n'Imana, kuko azi ijambo Imana yamuvuzeho, kuko azi agaciro ke, kuko azi icyari cyo ku Mana. Uri muntu ki ku Mana? Nakahe gaciro ufite ku Mana? Ese turi kumwe yemwe? Ese uribuka icyo Imana yavuganye nawe? Bibiliya yaramwe ngo nakumenye ukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe. Uribuka yuko Imana yakumenye ukiri urusoro? Uribuka yuko Imana yakuvuzeho mama watarakubyara? Uribuka ko Imana yakuvuzeho ikakuvugaho utaratekereza? Donc uyu munsi wageze, wavutse uzi ko uzajya muri Amerika.
wavutse uzi ko uzagura imodoka, wavutse uzi ko uzagenda nk'abandi, wavutse uzi ko ibintu byinshi cyane. Ariko iyo uzi agaciro k'icyo Imana yakuvuzeho ubasha gutsinda byinshi cyane. Gatoya mvuga aka kantu. Uyu munsi abantu baciye igikuba ngo korona. Korona yaraje nyine, ni igihe cyayo. Uyu munsi murimo Imana hagarika korona ibintu no, mutaza kuntera amabuye. Ariko icyo ngira ngo mbabwire, iyi korona yaje ntago yatunguye Imana. Iyi korona yatatse isi yose, kwitafasha igihugu kimwe. Kitavuze ngo reka nje muri Amerika gusa, kitavuze ngo reka nje mu Bubiligi gusa, kitavuze ngo reka nje Mexique gusa, kitavuze ngo reka nje muri Afurika gusa, ahubwo ikazenguruka isi yose. Umugabo Yosuwa Kalebu ngo yaramubwiye ngo noneho ngo ntago bamaze gutata igihugu, ngo Kalebu aramubwira nti noneho biradukomeranye. Ngo noneho ngo Yosuwa aramubwira ngo ariko Kalebu we, ntabwo wibuka icyo Imana yatuvuzeho turi Kadeshi ni Baroneya? Ntabwo wibuka icyo Imana yatuvuzeho ayiwe turimo tuva muri Egiputa? Ntabwo uzi icyo Imana yatuvuzeho turimo twambuka inyanja itukura? Ntabwo uzi icyo Imana yatuvuzeho igihe yatwohererezaga manu? Ibutse imirimo yawe, ibutse imirimo yawe. Ngo noneho ngarangije, ngarongera aramubwira amagambo akomeye, aramubwira nti Kalebu we, nahereye mu myaka 44 ndwana intambara, ngejeje mu myaka 82 ndwana intambara, ndongera ndafashijwe. Intambara zose narazirwanye nkazirwana kuko Uwiteka ari muri njyewe. Buretse kubwira korona ngo nigende, ahubwo saba Imana ikongerera imbaraga yo kunesha korona. Usaba Imana iguha imbaraga yo kurwanya iki cyorezo. Yewe leta nivuga agapfukamunwa kambare, nivuga gukaraba intoki, karaba intoki, ukaraba intoki mu mbaraga y'Imana. Niwo wakaraba intoki uvuge ngo Mana niki ndakigushimiye. Itari yaza wakarabaga kangahe mu ntoki? Itari yaza ivumbi ryose ntiryirirwaga rijya mu kanwa kawe? Itari yaza ntiwayuraga umubu ukagwa mu kanwa? Itari yaza yewe mugabo nkurikiye, itari yaza wajya gubasha kuvuga ngo nanjye reka basi nicare mu rugo icyumweru cyose ntange keya ku muryango? Itari yaza ayiwe babyeyi, itari yaza mwajyaga mwicara mu rugo mukavuga nti reka twite ku bagabo bacu, twite ku rubyaro rwacu. Akazi kari karabaye akazi. Bivuze ngo rero icyo cyaje ku mugambi w'Imana kandi ifite nuko izagikuraho. Wowe icyo usaba, bwira Imana uvuge ati Imana nkomereza amaboko, vayo ndwanira intambara, vayo ube muri njyewe, ube nka Dawidi wavuze ngo ndaguteye ariko nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana. Wishaka kugira ngo ujye gutsinda korona ku mbaraga yawe, wishaka kugira ngo ujye guhagarika indwara ziri ku mubiri wawe ku mbaraga yawe, wishaka ngo ujye kwirukana abadayimoni ngo ku mbaraga yawe. Imbaraga yawe ntabwo ifite agaciro kuruta imbaraga y'Imana. Imbaraga y'Imana iyo ije muri wowe ubasha gutsinda. Irebe. Ariko bantu munkurikiye, ibaze wahereye ku mwaka umwe, reka bari gomeraho ne guhera ku mezi no ku munsi. Umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, uyu munsi tubarugeje ugejeje muri 70. Nuko utarwaye muri ya myaka, nuko utahuye n'ibigeragezo muri ya myaka. Abisiraheli ni umuririmbyi nawe wavuze ngo ngiyatwambukije inyanja itukura. Iyambukije Abisiraheli inyanja itukura niyo yabarwaniriye bageze mu butayu. Iyambukije Abisiraheli inyanja itukura niyo yabahaye manu yo kurya. Iyambukije ayiwe Imana iyo, haleluya.
umva gato, iyo wibutse imirimo Imana yagukoreye ukagera ahantu ukavuga ngo Mana ndakwibutse, nibutse imirimo, igihe nari ndwaye naraguhamagaye uranyumva, igihe nari nshonje naragutabaje urangaburira, igihe nari nabuze epfo na ruguru wanyeretse icyerekezo kizima, igihe nari nabuze umva ariko wibutse Imana imirimo. Cyagiye warambwiye ngo nguhaye inzu, inzira yiguha. Cyagiye warambwiye ngo nguhaye aho kubura uyu munsi urahafite. Cyagiye warambwiye ngo nguhaye umugabo mwiza. Bakobwa abagore uyu munsi mufite abagabo beza. Apana kwirirwa wijujuta ngo umugabo Mana wampaye yarananiye, cyangwa umugabo yirwe yijujuta ngo umugore wampaye yarananiye. Fata igihe usengera umugabo wawe, fata igihe usengera umugore wawe, nurangiza uvuge ngo Mana rwa rubavu rwange wampaye nongeye kurusengera kugira ngo urwongere urushiremo indi mbaraga, urushiremo ubundi bubasha, urushiremo undi mwuka wawe. Apana kwirirwa wiriwe Mana umugabo wanjye nukuri yananiye rwose mundi wanjishiwe. Hamagara Imana izana imbaraga ku buzima bwe, rema ikintu gishasha ku buzima bwe, rema ikintu kidasanzwe ku buzima bwe, rema amateka meza ku buzima bwe, rema ejo hazaza ku buzima. Ko wicara ukavuga ngo Mana uyu mwana wanjye ndamusengeye arimo arige, ejo azabe minisitiri, ejo kuki utafata umwanya ngo usenge ngo madamu wanjye ejo azabe azakurira ababyeyi mu matsinda. Hari igihe dusaba tugasaba nabi, hari igihe dusaba tugasaba nabi. Mwige gusaba abarokore, mwige kurwana intambara, mwige kurwana intambara mukoresheje imbaraga y'Imana, mwige kurwana intambara mukoresheje mwuka wera w'Imana, mwige kurwana intambara ayiwe mubwira Imana izibarwanirire. Nago diplome ntagirwana intambara, diguri ntagirwana intambara, amashuri wize ntago arwanya intambara, perimi ufite ntago arwanya intambara. Ariko intambara zirwanwa nuko ufite imbaraga y'Imana. Amen. Intambara zitsindwa kuko ufite imbaraga y'Imana. Imbaraga y'Imana rero iyo ije ikaba mu buzima bwawe, iyo ije igatura muri wowe, iyo wayihayemo ikicaro ubasha gutsinda icyo ari cyo cyose. Ndagira ngo aka kantu mukumve, ndagira ngo aka kantu mugatega amatwi. Yosuwa amaze kubwira Kalebu ngo wibuke mu myaka 44 uzi intambara twarwanye, uzi ibitutsi badututse, uzi indwara zadukandamije, uzi imiborogo twarize turi ku migezi y'i Babuloni, uzi amateka mabi twagize muri karitsiye, uzi ko twageze ahantu ku buryo n'iwacu nta waza kuhasaba amazi, ku buryo niyo twagwa ku nzira nta wahadukura. Ariko uyu munsi umuririmbyi nawe wavuze ngaho tugeze ni heza. Reba aho ugeze, reba aho uhagaze. Kuva ukivuka ntabwo wavutse ngo uhite upfa, waravutse ubaho. Imana iravuga ngo baho, urangije ubaho. Imana iravuga ngo rya, urarya. Irangije iravuga ngo reba, urareba. Iravuga ngo nywa, uranywa. Ibintu byinshi. None niki gituma urashinze Imana? Niki gitumye urarurira? Niki gitumye urarana umuborogo? Niki gitumye uhagarika umutima? Niki k'Imana itakwibagiwe? Warwanye intambara mu izina ryawe, warwanye intambara mu izina ryawe. Reka mbabwire barokore, reka mbabwire aka kantu. Wirwana intambara mu izina ryawe, wihiga ibiguhiga mu izina ryawe, ahubwo hamagara Imana izikore ku buzima bwawe. Hamagara Imana izirema igitangaza ku buzima bwawe. Hamagara Imana izirema amateka ku buzima bwawe.
korona tangira ubwira Imana iguha imbaraga yo kunesha korona. Imana iguha imbaraga yo guhagarika ibyaguhigaga. Imana iguha imbaraga utangira ureme ibintu bishyashya. Bakristo bene data, twahuye na byinshi, twarwanya intambara nyinshi. Ntabwo iyo uyu munsi ariyo yakaguteye ubwoba, ntabwo iyo uyu munsi ariyo yakaguhagaritse umutima. Ntabwo wenda mutaza kugira ngo abaperezida barahangayitse, isi yose yaranyeganyeze ku bwa korona. Ariko niwambara imbaraga y'Imana uzabasha gutsinda korona. Niwambara gukomera kw'Imana nta kizagutwara. Ni ukomeza ukaguma mu byizerwa nta kizagutwara. Ariko uyu munsi umucuranzi yaretse gucuranga, ntagikubita ikidari, umuririmbyi yataye mikoro, umuhanuzi yataye Bibiliya, umuvugabutumwa yataye icyanditswe. Uhagaze hehe? Wataye imbaraga y'Imana. Ese Goliyati kari imbere yawe, ko wataye imbaraga y'Imana uramutsindisha iki? Ndimo ndagana ku musozo. Aka kantu ariko mukumve neza. Iyi Imana wayisabye wizeye irakuremera. Iyi Imana wayisabye ufite kwizera irema igitangaza, irema ibidasanzwe. Ariko reka nkubwire, fata umwanya wawe, fata agahe kawe, fata umunsi wiyimire. Uzi ko umuntu aragenda akamara icyumweru cyose, mu cyumweru nta munsi afashe basi ngo nawe abanze yiyumve, nawe abanze amenye, nawe abanze basi wicare amasanga avuga ati Imana nange koko hano byagenze gutya na gutya, hano nakoze gutya, hano kandi mugiye mwibuka kwiyunga n'Imana, kwiyeza n'Imana. Ntukiyeze n'Imana ugeze aho bikomeye, ntukiyunge n'Imana ugeze mu ntambara. Jya uhora wiyeza, jya uhora uvugana n'Imana. Isaha iyo ariyo yose, kuko ntago tumenya uyu munsi, tumenya amasabukuru y'amavuko, tukamenya ibintu nk'ibyo, ariko ntabwo tumenya ngo urupfu ruri ryari. Ntabwo tumenya ngo urupfu ruri ryari. Hora wiyeza. Bibiliya ijambo rirambwira ngo muhore mukenyeye mu mitima, amatabaza yanyu ahore yaka. Gukenyera mu mutima ni ukuyambara imbaraga y'Imana, ukiyunga n'Imana, ukavuga ngo Mana mbabarira. Reka nkubwire iki kintu gikomeye cyane nsoza. Ni wowe wo guhagarara ukarwana intambara. Ni wowe wo kwambara imbaraga y'Imana ugatsinda ibigutera mu izina ry'Uwiteka. Reka dusenge. Ufata umwanya wawe winginga Imana. Basi mu cyumweru ujye wiyunga n'Imana. Uca agasuzuguro k'abamedi n'abaperezida. Uzi ko hari igihe kigera ugasanga umuntu akagutiza ipantaro ugiye kuririmba cyangwa ugiye ahantu muri kumwe, mwagera mu bukwe wakicara ku ntebe akakugana, ariko wibuka ko ipantaro wicaje ahantu hasa gutya ari iyanjye. Yaba yagutije agashati, wakegama ahantu agahita akugana, ariko urimo uranyanduriza ishati. Yewe rekera. Umuntu agutiza inkweto, wagera ahantu wabyina cyane akakugana, ariko byina gake utancira inkweto zaramenze. Umuntu ni umuntu. Ariko akankubwira ikintu gikomeye. Iga kwiyambika ukoresheje imbaraga y'Imana. Iga kwigaburira ukoresheje imbaraga y'Imana. Ibintu byose bizaza, Imana izagomorora imigisha. Mana, ndasenze kugira ngo uturwanire intambara. Ndasenze kugira ngo dushoboze byose. Ijambo rya niryo ryambwiye ngo intambara zizashiraho, agahinda kazarangira. Kandi ibyo byose warabikoze, waranabivuze, kandi Data uri muri wowe yamaze kubona ibimenyetso by'ibyo ngibyo.
niyo mpamvu nsengeye abantu bose, nsengeye abari i Burayi, nsengeye abari ku mugabane wa Aziya, nsengeye abari ahantu hose hagiye hatandukanye. Ikiganza cyawe k'iburyo gikore ku buzima bwawe, ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe. Bakoreho nibarangiza abari barwaye babe bazima, bakoreho nibarangiza abari bahagaritse umutima bongere mumva ijwi ry'ihumure. Ngaho igaragaze nk'Imana. Urakoze mu izina rya Yesu, amen. Ndimo soza, ingingo Imana ikuremera igitangaza. Ushobora no kumpamagara tugasenga n'Imana kuri nimero 078 782 0360. nubwo wareba hasi kuri screen cyangwa kuri telefone yawe cyangwa ku mashusho wayibona, ariko soje mvuga ngo wishaka abantu cyane, ahubwo shaka Imana kuruta ibindi bintu. Wishaka abahanuzi cyane, ahubwo shaka bwira Imana ikubwire nawe. Icyo tuzakwigisha ikindi gihe. Murakoze. Imana ibahe.